abagore bakunda ibintu. Ahabuze ibintu ntibahatinda, umwambaro wabo ni urukuta, utarutunze ntubatunga, utarutunze ntibagukunda. Ngo abagore bakunda ibintu? Barakubeshye. Burya abagore bakunda abantu, igikuru cyane bakunda abana, byagahebuzo kuruta byose, abagore bose bakunda abagabo. Ya mikufi bahimba ya Diamond na zahabu nziza, ya miringa na bya birungo na shenete zishashagirana na bwa bushati busubushwanje, ugira ngo abagore nibyo bakunda? Rekada, ubu bukweto bukweta ibirenge ari ubusongoye nk'udusumari, bunotora iteka batambuka aho baciye ngo takutaku. Bwa ntunshingeho ndakwishituye, n'utwe imishumi ishumika imirundi, n'udusandari nk'utwa Yezu, n'izi zadutse ngo za bodaboda cyangwa boti z'ubwoko, ugira ngo abagore nibyo bakunda? Rekada, twadukanze utw'utuderi tw'uturinda dukase ukwatwo, dukubura hasi nk'utwa w'amaseri, ari uduhenuye nk'utw'uruhinja, ari uturumanye n'umubyimba, tugashushanya n'ibiri mu nda, udutaratse dukora hirya nk'ibi bishura by'abashumba, ugira ngo abagore nibyo bakunda? Rekada, burya abagore bakunda abantu, igikuru cyane bakunda abana, by'agahebuzo kurusha ibindi, abagore bose bakunda abagabo. Uza amavuta bisiga, uzi ngo bakwikoza gikoto cyangwa ikimuri nk'aba kera, ntibanemera guza igikoroto 50 nakubye kabiri. Erega ubwo uzi ngo za Carolite, Bioderma na Razake, Maxi Crere na Top Crere, Crea Touch na Exofene, na za maka zimwe zihenze, abagore nibyo bakunda? Rekada, gukoresha imisatsi basohotse bagasokoresha bakanasuka, bakayikatisha by'amakupe, bayisukisha bya kizungu, yamarasta n'ibiryamye, yamapenso n'amaderede, yamaplante y'abazungu, kupe shinwaze na Rihanna. Ese ugira ngo abagore nibyo bakunda? Rekada, ugize nguki za brushette zo kumishito, ibitoki biteretseho salade, ibyo gusohoka mu mahoteli muri karabu kubyina ruzungu, mbese mudingisa mwidunda nyine muzonguza imibyimba ko babishegera ko babishikura. Garasiani, Garasiani, utiki nturatereta ngo bakubenge kuko utunze telefone feki, nturatereta ngo bakunyege kuko udatunze Mercedes, nturakunda ngo bagupinge ngo uri umuturage udasengera, ngo unywa na soda nk'uruhinja ngo itiki utanga 500, abugurira ikarita ya 5 mwatandukana bakakwibipisha, umwe mumenyana nimugoroba bugajya disa kwibipisha, uturukumbuzi rurazonze, wahamagara kitetesha aturaho cyane se sheri wanjye, ntugire ngo nugukura, ntunyumve nabi siko nteye, ndumva nshaka kwisukisha inzara nazo nkasigisha, kandi sinajya kwikopesha, gira uko ugenza se sheri nkunda, rwose unkuzeho uyu mwanda. Shabagore bose bakunda ibintu, hari abagambanira abo bashatse bakabafungisha ntibanagemure, bakigarurira ibyo batunze, ntihari se n'ababicisha? Nawe abagore ngo bakunda abagabo? Ashkwida, uzi iyo bashegera ibitenge ngo abandi bagore bambara waxi, uzi iyo baririra amataje badakorera na 5, hari abanezwa no kunena abo muvukana mu muryango. Nawe ngo abagore bakunda abantu? Abagore bose baragatsindwa, ni ntatabo nibagende bakugendera bakugenza ngo barebe uko bagenza, ngo barebe uko batunze, babonye ubukungu nta kigenda bakagutendekaho rubanda ruzabahaza mu mafaranga, dore ko bakunda amafiringi, dore ko bashaka iby'amafiyeri, ibya fiance bakarorera ukabavungiramo amafiriti, baguhaga baguhararutswe bakaguhongera rubanda, bakakugurira bakaguhonda. Nawe ngo abagore bakunda abantu? Abagore baragatsindwa, hari abafomoza abo batwite, hari abahotora abo babyaye, hari abasakura abo babana. Nawe ngo abagore bakunda abantu? Rekada, burya abagore bakunda ibintu, ahabuze ibintu ntibahatinda, umwambari wabo ni urukuta, utarutunze ntubatunga, utarutunze ntibagukunda. Umukobwa bumwe agasebya bose mu isi yose, ibyo birasanzwe rwose, urebye iby'ijanisha
usanga abagore bakunda abantu gute se uzabarebe kwa muganga imuwe zabo zirakabyara uzabarebe mu magorwa barakugubuka mu gahirwa uzabarebe bari mu birori bashyashanya bishyize kera bakitanga bakagira umwete mpaka ibirori bigenze neza nanga ngo abagore bakunda ibintu barakubeshye bakunda burya abagabo babo bakunda disa amacuti y'abasore uzi ubabwiye kubakunda ukabashima ko basa neza ubaryoshyoshya ko bambaye neza babona rwose banezerewe baranezerwa bakishima bagasamara bagusomagura bakagusingiza kuri rudasumbwa umugore umukobwa uzi umukunda utamuryarya ukamuryoshya utamubeshya utamuhata gukora icyaha umuha icyizere cy'ahazaza akwiha wese atagukinze mutima na roho akabigukwiza kuko ababizi kutamuharika agura ukunda uru rugukwiye akarugukwiza kuko umukwiye niba ufite umukobwa ukunda uzamurebe muganira abakureba n'impuhwe nyinshi atereka amaso bya buri kanya akwinginga mwenyura agusekera n'udusonisoni akwegera kwisunga no gutaha bikamutonda akajya asezera atabishaka akajya agenda intege ntazo kubwo urukundo abagukunze nawe ngo abagore bakunda ibintu reka da uzamurebe se wa musuye aba yashyushya shyashyana akora hirya akora hino akora neza ngo akuneze nguze gutaha utamuvebye aho uca hose umuvuge neza nibiba na ngombwa ejo uzagaruke erega n'abakuranye uburuku bwo kururumba no gusabiriza bw'uburaya n'ubwo mwanzi bw'uburara n'uburumbo bwo kubenga no kwishinza iyo bakuze siko bigenda nubasanga baganira uzumva bose bimyoza abandi bifashe mapfubyi ubona baririra mu bipfunsi basenga cyane basaba Imana ngo rwose disaho ngeze ahangaha wampa umugabo wankunda nanjye ngashaka nk'abandi bakobwa iby'uburara nabihagarika nanjye nkakunda umugabo wanjye ngatuza nkuba ku rugo rwanjye maze nkaberwa nkarera abana aho gupfa nsekwa ko nsize kubenga ntarabonye n'uwakirazira Mana we nawe ngo abagore bakunda ibintu reka da burya abagore bakunda abagabo babo n'abasitara babiburaye na Amerika na Australia baba bararetse ibyo kubyara ngo biyereke ababareba hato gutwita bitica ataye no kubyina bikabagora iby'amafilimi bikabananira ntujya wumva ku maradiyo imyaka yabagerereye baba bataka batatabaza ngo iby'imiziki na za sinema barumva nabo babihagarika bagashaka bakaberwa bakabyara bagaheka bagatetesha abagabo babo aho kuzapfa badapfumbaswe n'uwabambitse impeta nziza nawe ngo abagore bakunda ibintu barakubeshye ariko abagore basama muntu bakamutwita amezi 9 bakamubyara bumva ububabare bakamwonsa umwaka usaga bagaheka bahendahenda akenshi abagabo bigaramiye ukuze naba akitwa nyina ukuze neza asaga singizwa wowe ntacyo wumva bikubwira ngo abagore bakunda ibintu burya umukobwa uko namubonye iyo wamwanze wagukunda biramubabaza bikamushavuza bikamutwara bikamunanura agahorota agatarinye agahora iteka hangayitse yitse imitima ubutaruhuka aguhamagara kwinginga ngo none bambe wamugarukira abwira bose ibibazo byiwe anakubeshyira ashyiraho ibindi yihagararaho byo kwikomeza ngo nge sinzongera no kumukunda kama ndamarira yanashutse ntibikunze murasubiranye ati ni umubabaro wabinteye atariko rwose baranambeshyera ababikubwiye n'abatwanga ngo badutanye tutabanye nanga abagore bakunda ibintu uzi urukundo rwabatashye umubiri wuzuye ubushyuhe batangiye rwose kwitetesha amagambo yose yahindutse ukundi yumvire nawe ngo naguhaye umutsima wanjye gumyunture disi yo mitsoma nzewe nzahora nkuratsa seri wanze nzaka nuko nsimira ahangaha sawu nsima nkunde nsirirungu susu ndagukunda ngo ngwinurebe ariko ubwiza iyo bashyashyanye bakumbuye ababakoye bakaranga akaboga keza bakakagabura n'umuneza banashasha ibi by'ikirenga bamwe baguze n'akabyeri ngo barembuze ababakunda
babona nacyo wibwira bagahimba mayari yandi gukunda uko ari cyo bashaka mudashwanye bya gishenze mudatonganye mudatukanye mutarwanye ntibatota ntibahata barahanga bya gihanga mbese batangira kwitakisha bagatangira kwinihisha bagatangira kwiririsha ayikaba intero bakirembesha nk'abaciye bikandisha ku mabondo bikorakora ku mabere bakubeshya ngo harababara cyane bakubwira ngo koraho urebe ngo habyiringire wenda hakira bagatangira no gutitira shishishishi kaba yose ubwoba bukaba bwa gutaha nawe ukaba wahamagara muganga babona ubwoba bukurenze bakakwegera buhoro buhoro ngo rwose mvura dore ndarenge kandi mwese mwiyoroshe ukabapfumba tabigatinda mugahura mugahwana mugahuza utabiteguye mugapenda n'utabipanze piku piku ikamara kanya ngayo nguko mukava hasi kandi rwose nta mahane utarunafite gahunda nayo ngo abagore bakunda ibintu rekada maze urugwiro rwaba rwose maze uburyohe bwaba bwinshi umunezero ukabasaba ibineza neza bikabarenga ubunurure bwuzuye mu ngingo akaguha byose ntacya kwimye akakugabira n'ibyo adatunze akagutura n'ibyo abandi akakugabira nta makenga ngo agushimire ibyo umukoreye ati nguhaye hamwe igi gutwara ati ngutuye na mediterane ndayikugabiye uzajya uyigenga urobe udufi ntugutekere kiriya kibuga cy'Ikanombe n'ikibugesera umunsi cyuzuye ndabiguhaye mushuti wanjye ujye ubitwara nk'impano ibirunga n'ingagi zirimo uriya mugezi wa Nyabarongo kiriya kivu n'ikirwa kijwe uyu muhanda Kigali Gatuna sitade Amahoro ni Nyamirambo n'ikaragiro rya Nyabigusindu ubusitani hariya mu mujyi rwagati n'irompo ya Kimihurura ndabigutuye shaho igisore ndabigutuye ikigabo cyanjye ndabigutuye ntwari yanjye ndabiguhaye ndabigutuye ndabikugabiye ndabikwemereye ujye ubigenga igihangange dore ibyumvureye birahebuje nzagukunda mpaka duhane duhuze urukundo abanzi baganye hari umugabo ushima nk'uko nguko nawe ngo abagore bakunda ibintu barakubeshye abagore bose bakunda abantu burya abagore bakunda abantu igikuru cyane bakunda abana by'agahebuzo kuruta byose abagore bakunda abagabo babo nubihakana uzampa ingingo